Mbambe TV. With you. Bite byawe wowe? Ni byiza fana. Ngo nta gapfukamunwa wambaye. Mwese afana agapfukamunwa niko kajya mu muhanda cyangwa umuntu ujya mu muhanda. Reba motari iri. Yaba motari. Kirese jire niyo itwara moto. Kwanza vi. Gutyo bagenda mu muhanda. Asafanda ibintu mwigize ni ibiki ubundi? Kasike iri. Kasike se niyo itwaye moto cyangwa ni umuntu uyitwaye? Oya, kuvuga ngo kasike si itwara moto ayo ni amategeko. Ikibazo ubwo moto muyijyane. Ngaho kuri moto. Mwigeze sha. Genda. Mujyane. None se ari no kunjya urajyana umuntu na moto se? Oya, bakujyane sha. Sawa nyine. Ko gasuzuguro kawe ntabwo ari gutyo basubiza sha. Sawa nta kibazo. Oya, ko ushaka kwiruka. Ushaka kujya he? Sitasiranse. Silence. Silence ndayifite byose. Nyereka. Ko nta gapfukamunwa wambaye. Kasike iri. Kasike se bose, kasike ntibagira inyuma hariya ariko. Bakuri moto. Bakuri moto. Akurikiza amategeko y'umuhanda. Ha, ha. Ha. Mumfatire. Mbese ubwo noneho bose. Shandi bosi wawe ngenda gukoresha wa mukaritasi we. Inzu tubonane sha. Kubona nyigusubiza. Ngana hariya mu isantire. Hano inyuma yanjye. Oya fanda. Mereza ibyangombwa. Ntabyo ufite afande. Nta soni uratinyuka ukegura moto nta byangombwa ngo none afande. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. Amabara ya koko afande. Mu muhanda ni gutyo baka imbabazi se. Ntabwo hari n'akantu uri kugira, ntabwo hari n'akantu. Ni bose. Bitatu sha ibyo nibyo wona azira. Ubu bitatu ni byinshi bose. Nta gapfukamunwa wambaye nta n'intu. Ni imbabazi afande. Ushyizemo imbabazi afande. Bitatu wapigira nka bitanu. Nta kibazo afande. Ngaho genda ukankohereza uriya muntu uri kwihagarika. Kugira ngo nta kibazo. Aya mafaranga uyabike. Niyo hari umuntu unumye, hari umuntu urayaguha. Ari gukora cyane akazi aba yakinjiyemo neza cyane. Baguhaye nta muntu ugusigiye akantu Hari kanjye umujama wawe. uvuze aha ngaha nkubise akantu kanjye. Gira vuba ariko nawe ugira vuba. Mwakira fana. Sawa sawa. Nayaguhaye. Ni aya ngaya Uriya fana. mukaritasi tuvuganye 5000. Ni aya maye fana. Nshaka. Mwana, Ega fande, ngiye kureba umuhungu wanjye. umuhungu wawe yabaye iki? Fande, nta kibazo afite usibye ko ngiye kumucyura. Ufite ibyangombwa? Ah, ibyangombwa ndabifite afande. Si wagenda kuri iyi moto imeze itya nta byangombwa ufite afande? Asha turabazi binyereke. Ibyangombwa ndabifite afande. Binyereke. Afande kwereka ko ibyangombwa ntabwo ibyangombwa nabibura afande. Nyereke sha nyuma yo kuva muri guma mu rugo mwariraye. Afande ibyangombwa singiwe afande. Kuramo. Ibyangombwa byabura afande. Turebe. Oya ibi ntabwo mbyemera. Ibyangombwa ntabwo nabibura byinshi. Uretse nyine turebe. Afande nibi ni ibyangombwa ariko. Sawa. Sawa, asante.